Mwaramutse neza, mwiriwe neza muraho. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe cyangwa se kwiga uburyo umuntu ategura umureti mu gitondo. Iyo ujya gutegura umureti wifashisha ibi bikurikira. Uba ugomba kuba ufite amagi, niyo ya mbere. Ukaba ufite ibirungo uri buze kuvanga muri ayo magi yawe. Ushobora kuba ufite puwaro, ukaba ufite igitunguru cy'umweru cyangwa se cy'umutuku, ukaba ufite basilic, ukaba ufite umunyu ndetse na simambiri. Ibi ngibi nibyo birungo ngiye kwifashisha uyu munsi kugira ngo nkore umureti mwiza kandi uryoshye cyane. Noneho ikindi uba ugomba kuba ufite ni amavuta. Ngewe ngiye gukoresha olive oil, ariko uramutse ufite n'ayandi asanzwe niyo wakoresha nta kibazo. Reka dutangire. Ufata amagi ukayamena, ngiye nakoresheje 3. Wakifashisha arenzeho cyangwa se make. Ngewe nuko nahisemo gukoresha amagi 3. Iyo umaze kuyamena, ikiba gikurikiyeho ufata bya birungo ukabishyiramo. Ubishyiramo, urabivanga byose, yaba umunyu, yaba simambiri, yaba basilic ndetse na puwaro. Byose ubishyiramo icyarimwe. Warangiza ukavanga ukoresheje ifoke cyangwa se n'akandi kantu wifashisha uri kuvanga ibintu ibyo kurya. Murabona ko byose bimaze kwivanga neza. Icyo tugiye gukurikizaho ni ukubiteka. Ushyiraho amavuta makeya ku ipanu, hanyuma ugategereza kwashya. Iyo amavuta amaze gushya, uhita ushyiramo amagi yawe. Uhita ugabanya umuriro, ukoresha umuriro mukeya ushoboka kugira ngo umureti wawe ubashe kubyimba. Hanyuma ugategereza. Ugenda uhindagura munsi kugira ngo aho umureti wo hejuru utarageraho ubushyuhe nawe ujye hasi. Ufata amazi ari hejuru ukayahengeka kugira ngo ajye munsi n'agereho bwa bushyuhe. Mbibutse neza ko ugomba kuba wakoresheje umuriro muke kugira ngo umureti wawe ubashe kubyimba. Iyo ubonye nta mureti wo hejuru ugitose, urahindura byose kugira ngo ahari hasi hajye hejuru, hanyuma utegereze resultat final. Ushobora kwifashisha isahani kugira ngo ubashe kuwuhindura, cyangwa se ugasimbiza uramutse ubaye ubimenyereye.
murabona ko umureti wacu umaze gushya kandi usa neza, ntabwo washiririye. Igisigaye ni ukuwarura hanyuma ugategurira abawe mukarya mukishima. Murabona ko umureti wacu ugeze ku meza. Reka nkukate murebe paseri uba ufite. Mu by'ukuri iyo utekesheje umureti umuriro mukeya biwufasha kubyimba kandi ukagira paseri nini. Wifashisha kuto n'ifoke, hanyuma ugafata igice kimwe ukagikata wifashishije ifoke na kuto. Murabona ko umureti wacu ari munini kandi usa neza, ari nako uryoshye.